Sorry. Chérie, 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 chérie. Ubu se nanjye ndisherera? Ba chérie bariyo bari. Uba uvumbutse ahantu hose, njye nkabyuka nzi ngo umugore ari mu biro. Mba nshaka ukomere, ukomere mu mutima, ujye ureka guhorana amarira adashira, amarira adashira. Erega iyo ndize ndaruhuka, si ubundi reka nkubaze. Utangiye kurambirwa ko nkuririra? Nzanikoreye ibirayi mvuye za Musanze, ibi mboga aho dore bimaze no kuntera uruhara. Mama, koko uyu mugabo muravuga ngirente, mbabara ngirente koko mama. Reba ibyo uvuga nibyo. Njyewe ndakomeje. Aya nawe. Ndakomeje, ndashaka gushyira mu mama. Ndashaka yuko umbera mama w'abana, tuzajya tuba mu nzu imwe no mu gisenge kimwe. Amva yewe. Ni ukuri. Niki kizabinyemeza? Ok, kugira ngo ubyemere, sibyo? Ejo bundi kwereka nk'umukazana wawe. Njye ndakomeje, ahubwo wowe mbwira, uri ready? Mwana wa. None se ni ibiki, mwana wa, ko mbona utandeba nk'uko bisanzwe, ko mbona nkubwira nkabona ntunyumva? Byagenze bite? Na mama, bite? Ubundi uri mu biki? Njyewe rwose- Oya, mbwiza ukuri, uri mu biki uno Yewe munsi? mukobwa wanjye, noneho Mama, twumvikane, twubahane, sibyo? Ntugashake kwigaragaza neza hano uko abantu bose bari kutureba. Yego wenda ntushaka ko twiteza rubanda. Ariko ko wahindutse, mwana wa, ariko wariye iki, wanyoye iki cyatumye mbona unsubiza uko utigeze, kutigeze unsubiza gutya, kutigeze undeba gutya uko undeba? Ni ibiki koko? Uragira ngo usubize guteze? Ubu noneho rwose ibintu ni bitagatifu, ibintu ni byiza ubu. Akoma ariko ma. Mwana wa, ni ukuri ndakakubura rwose, ndumva ntabwo nzi ikiri hagati yanjye nawe. Ubundi se Ndumva umvuze wabiki? Mana we, ariko se mana yanjye, none Gatobira ntabwo abibwira koko? Ntabwo abimubwira? Sha, urabeshya, niyo wabimubwira, niyo wabimubwira nzakora ibishoboka byose. Urabeshya, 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 urabeshya. Oya, ariko mana yanjye, niyo yanabimubwira nzi neza yuko ntacyo bizafata, ntabwo azandusha. Azandusha umupango se? Narabipanze, ndabizi nzabikora, ntacyo azandusha. Ejo batambona ma ndabazi. Ariko reba hano. Mama, twumvikane, sibyo? Ese uranatinyuka ukanankoraho? Ubu noneho mfitiye agatima. Ndagukunda, ni ukuri kw'Imana, uri imfura yanjye rwose, nta kindi ngewe na nakugereranya, nta n'undi nagira icyo mbwira kiri ku mutima wanjye usibye wowe. Ni wowe mfura yanjye, ni wowe mwana wanjye, urumva? Ariko se Warangije? ni ibiki? Ngende se? Oya, oya, mbwira ikikubabaje kuko Wasoje, ngende wa mubyeyi we. Ndabona wahindutse, ndabona wahindurije, ntabwo uri mama Mimi nzi. Sinzi uko byagenze, mwana wa, ndumva ko numva Eh? Ase Jose, buriya musaza wawe iwanyu niko babareze? Reka, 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 reka. Bibaze ko murumuna wanjye atangiye kuzajya yerwa ambaza ibintu byinshi, yarahungabanye ubundi muri makeya. Ko Akubaza ibiki? Ngo umupapa arizamo akajya kumera umupapa mwiza, ngo atangiye kuzajya yirirwa amurakaza, byabaye ibibazo ubundi muri make. Yesu! Wazajya ugira inama musaza wawe. Ubu koko Dirani atangiye kubona ibyo musaza wanjye akora? Oya, ahubwo ngiye byabaye ibibazo, nta n'umwe ari kubibona, ahubwo yamaze guhungabana muri make. Ni yakabikoze, ngiye wakabyihangana arakajya umwana w'imyaka ingahe? Yesu we! Aha rwose mwisubireho, mugire inama, twebwe twabirambiwe kuba muri muno rugo ni ibibazo, ntabwo wakuriramo. Niko se Keve, uri kubimbwira ubwo uri kumva nabikoraho iki, ko nanjye ubwanjye babyandenze? Oya, wowe ugomba kumugana, twebwe turamubwira. Umva, ukagira ngo ni intare iri muri runo rugo, kandi ni umuntu twakegeye tukabwira ibibazo byacu nk'umubyeyi, akwigize inaye si yumva abantu. None se uri kumuntumaho ejo bundi ko aribyo nagiye kumubwira, ntabwo yantonameye turi kumwe? Oya, wowe Ese uragira ngo nkore iki nanjye? Oya, wowe muzashaka kumugana nka mushiki wenda yakumva, twebwe byaranze ngo ntabwo turanabiba. Arabura kuganira se n'umugore we kugira ngo bumvikane. None se njyewe nzamugana ubwo se nzaba ndinda? None mama ajya kumubwira ngira mukubita, wowe wageze ujya kubwa ugiye ugakubitwa kuri wazabivamo. Umva nkubwire rero Keve, turabana, tubana neza pe, ndizera nta kibazo cyanjye nawe. Ariko se nanone nanjye ku bwa musaza wanjye mbabarira pe, ntabwo Oya. nishoboreye. Oya rwose, ushaka ikintu dukora nk'aho dufite nka mushiki wenda yapfa kukumva. Twebwe twagerageje byanze, mama yagize hirya hino, yakoze uko byashobokaga byose ariko byaranze. Ubwo se koko uri kumva njye nakora iki? Sinzi, aho wonyine ugomba kureba bwaba, kuko niwe wenyine dusigaje amakiriro, ko twebwe byaranze. Umva, udukore rwose, kora nk'ukora abo bana ubereye nyina Ariko wabo. uzi ngiye gushakisha ukuntu ngerageza ibishoboka byose, basi nemere nshiri ku bwoba, nshiri ku bute bana, ndebe ukuntu nanjye nabigenza, byibuze mbashe kwicarana nawe, ndebe ko hari ikintu namubwira, ndebe ko basi yanyumva. Rwose ndaje mbigerageze, mbikore, turebe ko bizakunda. Ariko nanjye ntabwo biba binyoroheye. Sigara murabeshya se ngo murandusha ubwenge? Ayiwe, imitungo ni iyanyu baba we. Gusa. Ah. Icyo mubwira se buriya? Ariko niwe ntacyo azavuga ngo batandusha amayeri se. Gase gatoya yandusha amayeri? Oya, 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 oya. Reka ndebe mbese, reka mbarebe, reka mbarebe. Ubu noneho ni ngewe ukubabaje. Mana we! Ese wareka nkagenda ukabyara? Mana we! Umva, nsigaranye iminota itarenga 3, mbwira icyo ushaka. Ngenda kubaha nk'umubyeyi, warambyaye umubyeyi, sibyo? Ariko warambwiye narumvise, wareka nkagenda? Mama Mimi, ndakakubura mwana wanjye, nkaba nari njye n'ubu ndacyayoberwa. Ndumva nawe ni udufindo uri mu kumbwira, uragira ngo wumve akamvamo. Njyewe rwose ndumva umutima wanjye ntacyo Ese unshinja. Ubundi ahanaye, ndeka ngewe nigendera, reka njye muri ba bagabo bananiye, ujye umbwira nako ejo bundi wiri bumbwira da, sibyo? Ariko ni gute ushobora kwikora we mama, uzi agahinda kose mfite, warangiza ukambwira harya ngo iki, ngo urabizi ko niryo yananiye abagabo? Ese mama, hari icyanjye utazi? Ese mama, ejo bundi njye gushaka, si wowe wanyinginze ngo nishake? Mubyeyi, Imana ikurinde, turi kumwe, sibyo? Ntabwo ushaka kubyumva usungu kuko nkora iki kugira ngo wishime? Icyo ushaka pe, icyo ushaka. Ese ushaka iki? Icyo uzangenera na surprise. Yego ko. Kandi noneho n'igitangaje, ejo bundi nituva mu rugo nzahita nkujyana ku mazi. Hazaba iki? Uzakibona, ni surprise yanjye. Nanjye reka nyiguhe umuga. None se Ni sawa. ubifashe ute? Ndabyishimiye. Ntabwo wakwiyumvisha uburyo ari njyewe ubyishimiye. Ufite ubwawe igitima kiri gutinda ukuntu utinya mama wawe. Aya, ariko ubwo tuzaba turi kumwe nta kibazo. Ahubwo si be, none mfite akabazo. Akahe? None mfite ikibazo cy'ibiceri. 40. Okay, noneho reka tunyure hariya mu mujyi, sibyo, mbikuze 50. Tugende. Merci. Nga. Ese ubundi wowe wari ugiye he? Ukuntu nari mperutse turi kumwe. Nari ngiye kwitaba telefone. Wari ugiye kuri telefone. Kandi n'umuntu ibyo twaganiraga. Okay. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Uraba urakomeye? Murakomeye cyane. Yego. Ariko banza udukunda. Ndabakunda cyane rega. Aha nari ndi mu cyumba, nari mpuze, nahoze bakomanze nkumva. Mbwira umwana ngo azaba akuvugishe, ahubwo ndabona yagutereranye. Ahubwo nta n'uwo nabonye, ahubwo ndimo nibaza se byagenze gute? Ndimo niganiriza ahangaha, byari byanyobeye, ariko nabwo nta mpamvu yo kubitindaho ko niyo bigikomeza gukabya nari kuza nkabasanga hirya. Hirya nawe urahazi mbese, ariko nawe sha waratwinjiriye urakabya. Aya, ariko ntabwo ari ukubinjirira pe. Izo ni za nama tu. Ngo wabaye konsiye ariko w'uru rugo. Sha, ngo umujyanama ukomeye cyane. Amakuru narayamenye. Se ni ibyo ngibyo mwavugaga? Amakuru narayumvise yo bigire. None se kuba mbagira inama muri uru rugo hari ikitagenda neza, se hari icyo bitwaye? Hari ikitagenda neza? Nyine Urugo hari rwacu. inama mbi naba naragiriye umuvandimwe wanjye ku buryo wenda byaba birebetse Ni nawe ubwo nabi. wowe mbwira. Inama umugira aho zerekera. Ni numva nziza wenda nanjye nzakubwira nyine, nahise nubizi. Ni Nanjye nakubwira nyine ibisanzwe. ukayenge, naho ubundi ushobora kuba umujyanama mwiza cyangwa mubi. Ariko nzi ko utabikora. Aya, Kuko usa ntabwo waba umujyanama aya mubi. niko bimeze rwose, ntabwo naba umujyanama mubi rwose. Ese ubundi mu rugo muri aho? Turaho, turakomeye, turashima Imana. Amina. Nuko rero uti inama. Ahubwo mubyemera namwe nazibagira byabaye ngombwa. Njyewe se? Njyewe se shahu. Izo nama se ubwo wantera hera. Ubwo zaba zimeze gute? Ariko ni inama zo kugira ngo umuntu abone cash? Izo Byose reka. izo zo. Niba ari zo kugira ngo umuntu abone cash. Abone cash se. Nabyo Nyine rero wenda ukavuga uti kuzakora gutya cyangwa uzanyura gutya amafaranga aboneke. Naho niba ari za nama z'abagore. Z'abagore si ubwo Z'abagore. bishatse kuvuga iki? Abagore mu bandi ni inama zabo. Byihorere. Ni ibiba bisanzwe, kandi n'ibyo ngibyo nabyo byo kuba twagirana inama ku mafaranga birumvikana, byo biba bikenewe kuko niyo si tugezemo. Uti nanjye wangira inama. Cyane Ngaho mbwira rwose. rero. Inama imeze gute? Ahubwo mwebwe mwambwira nk'ibintu mwumva bibabereye imbogamizi. Ni rwubaka se? Tukabijyaho Ni inama rwubaka. Okay, ntacyo were kuvunika. Buriya rega byose birashoboka da. Ariko ngiye kungira inama hano ntibyashoboka. Mbese ntabwo mubyemera? Karaje sha. Simba se. Narisomye nimugoroba. Hey, hey, hey. Ni Ay, byiza. umutipesha. Twibuke natwe ariko. Kandi nyine wongeye ugomba kungira inama. Ahubwo weho tuna profit. Iyo nama nyine isa. Hanyuma tuna Oya, irakenewe agasoga se rega. ntiwagasoma. Ni ibisanzwe. Nyine nibyo nkubwira kubera ko urumva niba ndi umugabo hano so waza kungira inama nk'umugabo, ukaza kungira inama mu rugo gusa umugore yakumva ko uri kungira iyo nama byagenze gute? Ariko uramutse ubonetse nimugoroba wasanga kuri hoteli, iriya hoteli urayibona, nta hantu wigeze kumbona ninjira nakubonye uri ku munsi. Ariko akumiro. Ntabwo wibuka hari ahantu wigeze Kuri kukubona hoteli? ngezemo ndagenda guhamagara ndakubwira amakuru ki? Ndabyibuka, narahabasanze turanavugana, ariko narihutaga nyine. Ne, hariya rero ukasanga muri 300, icyumba cya 300 n'ikindi cya 350. Buriya ni kiriya cyumba ni icyanjye, niho mfitemo na biro buriya. Hanyuma wowe uze hangira inama nawe ugasoda nyine n'igisiga turebe ko nta kibazo. Muri hoteli, ariko koko barabavuze pe. Wa mugabo we, byagenda gute, byagenda gute niyo umuntu yakwinika mu ngunguru y'amazi ukamaramo amezi 3? Ngaho. Ntabwo wahinduka, ndabibonye. Ubu se ahangaha ntabwo twajya inama kandi Ngaho. kandi zatugirira umumaro? Ngo wa mugabo ngo ntabwo Ntabwo wahinduka. Si ubundi urashinga ubwo nawe uribonekejwe, uraje uzunguza amabuno, uraje ngo uje kugira inama njyewe mubwire n'ikindi, mubwire n'ikindi. Aho urahazi? Uru rugo rwaramvuniye, ugabanye ubwo bugambo bwawe n'ubwo bunuzi bwawe kafodomo. Gira inama we, ntabwo nzi ntazagukosora agasabune. Se wowe nabujyana muri hoteli? Ahantu ujyana nawe, uri abantu ujya muri hoteli n'ubupira bubi wagira ngo kabakonja. Mbona twese tuyambaye. Si ubundi njyewe wabonye ntabwo umupira boga. Ndavuga iyo Lacoste. Lacoste se n'urupira nk'ubu ngubu umuntu yambara umupira ku izuba rimeze gutya akonja arifu ngo ajya kugira inama. Nabyemeye. Ubwo rero arashyanyutse azangaza amahano bajya kugira inama. Ndanamubwiye ntizongere muri ayo ndamuzi.